Ese mwana, ni wowe wa mbere uhageze? None se bari ko ntabwo ndi kureba? Ese mwana, nkubaze? Mbaza, nta kibazo. Kubaza se byabaye ikibazo byawe? Iyo ubaza ibibazo nka mwarimu, nanjye waburaye bishimye. Kuko sinzi icyo ushatse kuvuga. Ese iyo umbaza ngo abandi bari he, wowe uri igiti? Ah, ibyo reka tubyihorere. Aho kugira ngo ubaze Gusa ibintu. reka nkubwize ukuri, nta kazi uri buntwarane pe. Bavuga akajambo mu Cyongereza ngo "It's okay". Katuze tubirure. Ese basha, reka mbabaza, mubonye muza nimusuhuza umuntu, muba muzi ko mwararanye? Ariko ahari watwishyuriye icumbi. Ni indambi. Ninkusuhuza urampa icumbi. Esha, ubwo urantwarana akazi usutyo? Uri kubwira nde? Nizere ko atari njye uri kubwira wambaye utwenda dufuze. Oya, ndi kubwira iyo foto y'inyuma. Sha, bari kubwira. Hari undi uhetse. Aheka inyombo. Mwaramutse neza, mwaramutse neza, bosi wanjye. Ni indambi. Nabyo bigaragaza ko wanyishimiye. Cyane ubu ndabona usa n'uri bwirukanwe. Mwese amategeko y'akazi murayazi. Njye ndayazi. Icya mbere, kwirinda gusambanya umugore wa bosi. Icya kabiri, gutumika akazi. Mbo ndumva ari ibyo. Urakoze kuntwarira umwanya.